uri generali uri major urinde ukambura umwenda wa gisirikare ukambura mapeti ukagenda uri generali ntugire n'umusoda n'umwe ugukurikira ukambuka imipaka ukagenda n'umusoda n'umwe ukagenda n'imbunda wazitanye ukagenda ukavuga ngo uratangira urugamba ngo urarwana warwana utese warwana utagira umuntu n'umwe wagukurikiye ubwo se numwe mu generali bibigwa intagereranwa mwisi kuburyo izina rye rize imbere cyane mu mazina y'abasirikare bakomeye babaye mu mateka y'u Rwanda uyu yarwanye intambara nyinshi kandi azigira mu ruhare rugaragara kandi rukomeye yakoze byinshi mu gisirikare cy'u Rwanda RDF kuko bisa naho nta gihamba yatagezeho nk'umusirikare w'u Rwanda uyu mubwira ni generali James Kabarebe uzwi na benshi mu banyarwanda ndetse hafi ya bose uyu mugabo ufite izina ryihariye mu bijyanye n'igisirikare niwe tugiye kugarukaho mu buryo bwihariye aho tugiye kuvuga kuri bimwe mu byaranze ubuzima bwe bwite benshi mutamenye nitwa Oscar dushimi guha ikaze ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu turi kuganira kuri General James Kabarebe zone turukwazi yaje ije kurwanya RPF RPA niyo nicyo cyayizanye James Kabarebe yavutse mu mwaka w'1959 uyu munsi afite imyaka 62 y'amavuko kimwe n'abandi banyarwanda bahunze mu mwaka w'1959 kubera ubwicanyi bwatumye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi bahungira mu mahanga James Kabarebe yakuriye mu gihugu cya Uganda mu gace ka Ibanda Kazo yize amashuri abanza mu ishuri rya Chamate Primary School akomereza mu ishuri ryisumbuye rya Kabarega Secondary School aho yigiye icyiciro kibanza maze ikindi cyiciro cy'amashuri yisumbuye agikomereza mu ishuri rya St Henry College Kitovu aho yarangirije mu mwaka w'1979 yaje no kujya kwiga muri kaminuza ya Makerere aho yavanye impamyabushobozi ihanitse bachelor's degree mu bijyanye n'ubukungu ndetse na politiki gusa ariko hari izindi nyandiko zigaragaza ko yinjiye muri kaminuza nyuma yo kugira uruhare rukomeye cyane mu kurwanya intambara yo kubohora Uganda iyi ni intambara yamenyekanye ku izina rya Uganda Bush War yatangijwe n'umutwe wa NRA National Resistance Army wari ushamikiye ku mutwe wa politiki wa NRM National Resistance Movement NRA yari yowe na Yoweri Kaguta Museveni ubu akaba ayobora igihugu cya Uganda uretse James Kabarebe intambara ya NRA yo kubohora Uganda yagizwe mu ruhare rukomeye cyane n'abandi banyarwanda benshi kuko bw'umujyi wa Kampala wafatwaga n'ingabo za NRA ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1986 mu ngabo 1400 za NRA hanyuma abanyarwanda bagera kuri 500 nyuma y'iyi ntambara kandi James Kabarebe yakoze mu ishami ry'ubutasi bw'igisirikare cya Uganda nyuma y'akazi ke n'ubuzima bwe muri Uganda James Kabarebe yagize uruhare rukomeye cyane mu rugamba rwo kubohora u Rwanda aho yazanye n'izindi ngabo za RPA inkotanyi zari zishamikiye ku muryango wa FPN inkotanyi mu rugamba rwo kubohora u Rwanda rwatangiye ku itariki ya mbere z'ukwa cumi mu 1990 mu kwa cumi ntware turambuka ubonye dutambuka bya kigabo ufatiye Zaire ujya guhuruza ujya mu Bufaransa no mu Bubiligi uti mama abazungu ndarwokoye muri uru rugamba General James Kabarebe yabaye hafi cyane iyo wari umugaba mukuru w'ingabo za RPA inkotanyi General Major Paul Kagame wayoboye urugamba rwo kubohora u Rwanda kuva mu mwaka w'1990 asimbuye General Major Fred Gisa Rwigema wari umaze kubura ubuzima ayoboye urwo rugamba bakigera muri Kigali ngo byari ibintu bikomeye cyane ndetse binateye ubwoba Kabarebe ati you cannot imagine for example you know moving in ntushobora kubyiyumvisha urugero kugira ahantu ukisanga uri imbere y'ikirundo ikirundo gifite uburebure bwa metero 20 ikirundo kirekire cy'abantu bishwe twaje tunyura muri ibyo bihe mu bice byinshi bya Kigali abantu bararundanyijwe baratemwa bararaswa abandi bicwa na za grenade barabarundanya ikirundo ku kirundo umurambo ku wundi hip after hip bodies after bodies ubwingabo za RPF zafataga Kigali James Kabarebe
yari afite imyaka 25 y'amavuko. Inyandiko zitandukanye zigaragaza ko James Kabarebe yabaye umunyamabanga wihariye wa Paul Kagame ndetse akaba yaranashinzwe umutekano we mu gihe cy'intambara, kuko James Kabarebe niwe wari komanda wa batayo yitwaga High Command Unity yari igizwe n'abasirikare bari ku murindi aho ibirindiro bikuru bya RPA inkotanyi ndetse n'ibiro bikuru bya RPF inkotanyi byari biherereye. Ndetse aha ni naho General Major Paul Kagame yari atuye mu gihe cy'uru rugamba rwo kubahora igihugu. Iyi unity yari ishinzwe umutekano ku murindi ni nayo yahise iva mu mutwe w'abarinda umukuru w'igihugu w'u Rwanda n'abandi bayobozi bakuru b'igihugu Republican Guard nyuma y'urugamba rwo kubahora igihugu rurangiriye. Aho bavuye ku Kibuye baza kwinjira igitarama ku rutare Rwanda baho bakubitaniye n'ingabo za RPA mu minota 20 gusa y'intambara, kompanyi y'Abafaransa ifashwe. Afare niwe watanze order ati ntimubareke bagende, mubahe imbunda zabo biruke bagende. Nyuma y'urugamba rwo kubohora igihugu, James Kabarebe yahawe ipeti rya koloneli, ndetse ibi byamuhaye ubushobozi bwo kugira uruhare mu zindi ntambara zakurikiyeho, intambara zamugize igihangange mu isi y'intambara. C'est un jeune officier rwandais qui est chargé des opérations militaires au sein de la FDL. James Kabarebe n'a que 25 ans lorsque les troupes du FPR prennent Kigali en 1994. Aha, twavuga mu isi y'intambara ya mbere ya Congo yo kuva mu kwezi kwa 1996 kugeza mu kwa 5 1997, aho ingabo zishyize hamwe mu kiswe AFDL, Alliance des Forces Démocratiques pour la Libération du Congo, cyari cyobowe na Laurent Désiré Kabila, zatangizaga intambara ku butegetsi bwa Marshal Mobutu Sese Seko bagamije kukuraho burundu. Mais entre eux ils ne se connaissaient pas. Hagati yabo ubwabo ntago bari baziranye, ariko byibura ku nshuro ya mbere umuntu uturutse mu Rwanda yatumye bashobora guhura, natumye bibwirana baramenyana. Et j'ai introduit l'ordre du jour. Hanyuma mbamenyesha ko gahunda yari yo kubohora Zaire n'intambara kuri Mobutu. Bari bishimye, ntekereza ko bishimiye guhura. Muri iyi ntambara Kabila yarashyigikiwe n'ibihugu bitandukanye byari mu Rwanda, Uganda n'u Burundi ndetse n'ibindi bitandukanye. Aho rero ingabo za AFDL uburyo bwa gisirikare zari ziyobowe na General James Kabarebe wari koloneli, ari nawe ndikubwira muri iki kiganiro. Iki gihe yari umusore w'imyaka 29 y'amavuko. Kabarebe n'abasore yari ayoboye ku muvuduko uri hejuru no mu buhanga bwa gisirikare ntagereranywa byamutwa amezi 6 yonyine byo kuba ageze i Kinshasa, ndetse uwo mujyi ingabo yari ayoboye zahise ziwigarurira, bituma Mobutu ahunga ava muri Congo hari ku itariki ya 17 z'ukwa 5 mu 1997. Iyi ntsinzi ya gisirikare yahise inageza Laurent Désiré Kabila ku butegetsi bwa Zaire, ahita anahindura izina ry'iki gihugu arivana kuri Zaire akita Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, izina gifite kugeza uyu munsi. Uwo munsi Kabarebe ngo ntajya wibagirwa na rimwe mu ntambara zose yarwanye. J'ai appelé Kabila sur son téléphone satellite, il a décroché et je lui ai dit qu'on avait pris Kinshasa. Nahamagaye Kabila kuri telefone ye arayitaba, mubwira ko twafashe Kinshasa. Yaravuze ati nibyo koko? Yaratunguye cyane araseka, yari yishimye. Naramubwiye nti byose byarangiye waza. Yasubiyemo ati nibyo, nibyo. Namenye ko yari wirubumbashi asimbukira Lieutenant Colonel Murokore aramuhobera. Yanamutuye hasi, numvaga Murokore ahamagara asaba ubufasha kuko Kabila yari ari kumuheza umwuka. Uratekereza nawe Murokore arimo akumbagurika hasi munsi y'ibiro bya Kabila? Kabila yarasakuzaga ati ndi umuyobozi, mfite imbaraga, ndi perezida wa Congo, ndi byose. Kabila hurlait, je suis le chef, j'ai le pouvoir, je suis le président du Congo, je suis tout. Nyuma yo kuyobora urugamba kandi akagera ku ntsinzi y'agatangaza mu gihe gito gutya, Kabila yahise afata icyemezo cyo kugira James Kabarebe umugaba w'ingabo z'igihugu cya Congo zari zikiri nshyashya. Nyuma y'umwaka umwe gusa ari muri izi nshingano nk'umugaba mukuru w'ingabo za Congo, Laurent Désiré Kabila yashwanye n'abari bamuhaye inkunga yose ishoboka ngo agere ku butegetsi. Abo bari bamufashije mu ntambara byari ibihugu by'u Rwanda na Uganda. Kabila amaze gushwana n'u Rwanda na Uganda yahise yambura James Kabarebe inshingano zo kuyobora ingabo ze. Ntibyarangiriye aho kuko yahise anirukana n'ingabo z'u Rwanda zari ku butaka bwa Congo. Kabarebe
arasobanura uko byagenze. Icyenda n'umunani Perezida Kabila wa Kongo twari twarafashije gushyira ku butegetsi dukuyeho mu butu yaraduhindutse akoreshejwe n'abanzi b'u Rwanda, Abafaransa n'abandi. Kabila yaratubwiye ngo tujya gutandukana nawe aho ngaho kumwe na shefu leta majoro w'ingabo ze. Yaratubwiye ati u Rwanda ni agahugu gatoya cyane, gato cyane, ati ngiye kugatera nkasize kose nkakoremo aeroport imwe nini cyane ku isi iruta isi zose, tutoke nta kibazo dutere. Ibi byahise biba intandaro y'intambara ya kabiri kuri Congo, aho nanone James Kabarebe yayoboye ingabo z'u Rwanda na Uganda mu cyiswe Operasiyo Kitona. Operasiyo yazamuye izina rye ikarigeza mu bushorishori bw'amazina y'abandi bajenerali bagatangaza mu isi. Nuko intambara ya Kitona Perezida yaravuze ati intambara ubwo irimo gupangirwa Kinshasa muri Congo n'ibyo bihugu byose, aho kugira ngo tuyihere hano mu majyaruguru no ku mipaka ya Congo reka tuyijyane aho ituruka. Operasiyo Kitona ni igikorwa cya gisirikare cy'ingabo z'u Rwanda na Uganda zashakaga kwigarurira umujyi wa Kinshasa ku nshuro ya kabiri, aho mu buryo bwihuse ku itariki ya kane z'ukwa munani mu 1998 hifashishijwe indege maze ingabo zaziyowe na James Kabarebe zivanwa mu mujyi wa Goma zijyanwa mu birometero birenga 200 ku kibuga cy'indege cya Kitona, aho zaburaga gato ngo zihite zigera i Kinshasa zinigarurira umujyi. Gusa ariko mu rugendo rugana i Kinshasa izi ngabo zari ziyobowe na James Kabarebe zahuye n'akazi gakomeye cyane k'ingabo za Angola, Zimbabwe ndetse na Namibia, maze zisigana na mahitamo amwe yonyine yo guhunga aho kwitanga mu maboko y'umwanzi. Iyo ni intambara yari ikomeye cyane mu by'ukuri, yari test ikomeye cyane kuri RDF. Niyo ntambara yari test ikomeye cyane mureke ziriya zindi zose za mbere kandi tukiva muri genocide. Mu kwezi kwa cyenda hagati muri uwo mwaka nyine w'1998 nibwo James Kabarebe yafashe icyemezo cyo kujyana ingabo ze ahantu hari korohera indege zari guturuka i Kigali kugira ngo zibashe gutwara aba basirikare bari muri iyi ntambara. Mu bice hafi ya byose James Kabarebe yari yugarijwe n'ingabo za Angola, Zimbabwe na Namibia, yafashe icyemezo cyo kujyana ingabo ze mu gace ko muri Angola kitwa Makwela de Zombo, ahari ikibuga cy'indege gitoya cyari kwifashishwa mu gucyuriza ingabo. Gusa ariko Kabarebe n'ingabo ze bakigera ku kibuga basanze cyarangiritse bikomeye maze bafata igihe cyo kugisana bifashije ibikoresho byaturukaga i Kigali, maze ikibuga cyongererwa ibirometero birenga 1000 byose. Iki ni igikorwa cyabatwaye amezi agera kuri 3 yose bari ku butaka bw'umwanzi. Maze bigeze mu kwezi kwa 12 muri uwo mwaka n'ubundi w'1998 indege nini zibasha kuhagera ziza gufata abasirikare zibagarura i Kigali ndetse izindi ngabo nkeya z'abanyayuganda zijyanwa i Kampala. Iyi Operasiyo Kitona yabaye iy'agatangaza ntagereranywa hashingiwe ku buryo ingabo z'u Rwanda zari zigoswe n'umwanzi impande zose zabashije kwikura muri uwo mutego zigahungira ku butaka bw'umwanzi muri Angola. Angola nayo yabahigaga zikafata ikibuga zikakirinda zikagisana zifashishije ibikoresho byaturukaga i Kigali kugeza ikibuga kibashije kwakira indege nini za rutura zashize zigacyura abasirikare b'Abanyarwanda ndetse n'aba Uganda ku buryo byageze kuri Noheli yo mu 1998 ingabo zose zimaze gutaha. Iki gikorwa cya Operasiyo Kitona cyabaye igishyashya mu matwi y'abantu kuko uburyo cyakozwemo n'uko ingabo z'u Rwanda zabashije kwirwanaho ushobora kubyumva ukagira ngo neza neza ni filime za Hollywood. Ibi ni byo byatumye Operasiyo Kitona n'ubikigwa mu mashuri ya gisirikare atandukanye mu isi kubera ubuhanga ntagereranywa kandi bw'agatangaza bwagaragajwe n'ingabo z'u Rwanda zanze kwitanga mu maboko y'umwanzi igihe zari zugarijwe, ahubwo zigahitamo gukora ibishoboka byose ngo zikure muri uyu mutego kandi zikabikora. Muri iki gikorwa cya gisirikare ingabo z'u Rwanda zari kumwe n'iza Uganda zari ziyobowe na James Kabarebe icyo gihe wari koloneli, ku buryo ubwabyo kubera iki gikorwa izina rye n'ubu riracyashashagirana mu mpinga y'amazina y'abasirikare b'ibyamamare bakoze amateka yihariye mu kuyobora intambara zitandukanye mu isi. Nyuma y'intambara ya Congo
no kumvikana kw'impande zitandukanye zahuriye muri intambara, James Kabarebe yahawe ipeti rya general. Ndetse nyuma yaho nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga bw'ingabo z'u Rwanda yamuhaye inshingano zo kuba umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda RDF kuva mu kwezi kwa cumi muri 2002. Izi ni inshingano yakoze kugeza ku itariki ya cumi z'ukwa kane muri 2010. Icyo gihe yahise ahabwa izindi nshingano zo kuba Minisitiri w'Ingabo w'u Rwanda, akazi yakoze mu myaka 8 kugeza ku itariki 18 z'ukwezi kwa cumi muri 2018. Icyo gihe noneho yagizwe umujyanama wihariye wa Perezida Paul Kagame mu bijyanye n'umutekano, inshingano afite kugeza n'uyu munsi. General James Kabarebe yagaragaye kenshi mu bikorwa bya siporo by'umwihariko mu ikipe y'umupira w'amaguru y'igisirikare cy'u Rwanda, ndavuga APR FC. James kandi ni umwe mu bantu bazwi cyane utanga ibiganiro byinshi ku rubyiruko n'andi hatandukanye, ku buryo benshi bamugarukaho bagaragaza ko bamwishimira mu buryo akoresha aganira, by'umwihariko iyo avuga amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu. Igihugu cyasenyaguritse, abatahuka barashakisha aho baba, amazu yose muri uyu mujyi wa Kigali wageraga ku ruzungu yafashwe byanditse, undi yaza komoraho icyundi yanditse agashyiraho icye, natwe abasirikare twarafataga. Hari n'umusirikare mukuru wagiye kubohoza Beneri barayimutesha. Ngana ku musozo ndagira ngo mbwiye ko General James Kabarebe ari umwe mu bajenerali bake u Rwanda rufite, kuko hariyemo n'abagiye mu kiruhuko cy'izabukuru rufite abagera kuri 5 gusa. Kabarebe kandi afite imidari myinshi ishashagirana ku myenda ya gisirikare kubera ibikorwa by'indashyikirwa yakoze nk'umusirikare. Muri iyo midari harimo umudari wo kubohora u Rwanda, utibagiye n'umudari wo guhagarika jenoside yakorewe Abatutsi. Uretse n'iyi, hari n'indi midari myinshi afite nk'umusirikare w'umunyabigwi bihambaye. Uyu munsi izina James Kabarebe uretse mu Banyarwanda no mu banyamahanga ni izina bazi neza kubera ibigwi birikikije. Ngayo nguko ngibyo bya General James Kabarebe, umugabo w'umunyabigwi bihambaye koko mu bijyanye n'igisirikare. Nshimiye mwese twabanye uyu munsi, kora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu byiza bijye bikugeraho umunsi ku munsi. Ndi Oscar Dushimi, naho utaha Imana ibarinde.